Aha, turabasuje mwebwe mukomeje kurikira Umugisha TV. Karibu sana ku biganiro byacu bya buri munsi tudahwema kubagezaho. Turayibutsa gukanda subscribe, gukora like, comment ndetse no gukanda kukazogera kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu tubagezaho. Hanyuma rero murabona ko ntari jyenyine. Uri kumwe n'Intobo TV Rwanda Online. Intobo Ariko nkaba TV. ndi umureyo utewe. Ukaba uri umureyo. Uzi ko nanjye fana pe. He. Bace urayibona ute? Ni umuriro. Ni ukuvuga ngo dufite record itari nziza kuri mwebwe kuri Rayon Sport. Ejo izaba ari inshuro ya kangahe? Ya kane ikurikira. Hey! Ariko reka nkubwire, Intobo TV ntabwo muzadutsinda. Rayon Sport kora pe. Ntibibaho, ntibibaho. Uzi icyo bita kwigaranzura? Ubu twarabigaranzuye, turabakubita nk'akana k'agahinja, twarabarongoye, turabaryamisha ndicishwa, turabakubita. Cyakora ewa ibikeye. Bigari 2-3 mu rugo rw'umugabo ni agasuzuguro. Ntabwo Rayon yakongera kudutsinda, ntibibaho. Uzi umuntu wafunguye konti ya hat-trick hano mu Rwanda? Rayon niyongera gutsinda APR, ndahita gisezera, ndavuga nti mutware ikipe yanyu, ntabwo nibwongera gufana APR. Usazira ku gikoni. Ntabwo nongera kugifana. Ubundi None? Umufana mwiza. No. Ikipe mubana mu bibi no mu byiza. Sinshaka kwibabariza umutima Rayon niyo, ariko icyo nzi cyo Rayon ntabwo iri bwongera kudutsinda, ntibibaho. Bare bavandimwe, munkubitire igikona, nta wundi mukindi buvuge ubu ruvumbu nuza kuba nkubitira. Oya, Rayon ntabwo yongera gutsinda. Abankubitire. Ariko bari bagize ikibazo, gafite ngo amakarita ngo Shaibu ntabwo uramuzi? ngo y'umuhondo ngo amubuza gukina. Ba Ariko Victor urabazi? Ndabazi. Victor Mbawama asigaye atsinda Reka nkubwire. hat-trick. Niba hari ikipe yoroshye muri uru Rwanda, turi imbere, tubizire ko muturusha amanota 5. Turi ku mwanya wa kangahe? Muramutse Wa kabiri, ubyibuke. Uko wa kabiri, niyo mwaba muri n'uwa mbere, tubavanaho. Ntabwo ari ikibazo. Dushaka ni iki? Ariya manota 3 Rayon Sport yakeneye kurusha n'ikindi gihe, kuko iramutse yibeshye igikona kikayikubita, Cyane rwose. Bahita mushyiramo amanota 8. Mubyitege. Ibaze igikona gifite amanota 8 imbere ya Rayon Sport. Cyaba cyafashe, nahita mbemera. Ariko n'ubundi niko bimeze. Oya. Hanyuma ubwo muzi Tugomba kubapangura. Rayon Sitiri Sport ari bubakire. Ari amanota irakeneye ku buryo mudusigaraho imbere amanota ubura bari abiri, Reka ubundi nkubwire. twongere dukubane. Situbakira, turabatsinda, amafaranga tuyafate tuyasigarane. Amafaranga- Hanyuma n'amanota Amafaranga turayabaha, ariko amanota Ntibibaho. Ese ubu batsinze hano yagiye? Ariko se murasubira hariya mu nzove mwumva mutabona, mu nzove murasubira mwumva mutabona. Rayon Sport ifite- Amanota, amafaranga. Rayon Sport ifite umujinya. Umujinya wa mbere buriya dufite kugeza ino saha, kugira ngo tuve muri kino gikombe cya Afurika gutya kituri imbere, imbere yacu uriya muzimu. Ariko se twawutokesheje mu izina rya wabonaga Yesu. kiriya gikombe muri bugitware? Ntabwo ari Cyari mu maboko yanyu. Oya, kuva mu gikombe, urumva kujya mu matsinda byari mu maboko yacu kabisa. Urumva ikipe twatomboye, El Hilal. ntitwabanje mu majonjora, tuba tugiye mu ijonjora rya kabiri, Mukutana El tugomba Hilal. gutsinda tukaba tujya mu matsinda. Imikino yose ibera i Kigali, tuyakujya kunga buriya abasenzi bajya guteresha penaliti, abantuza abadefanseri, uriya mukoresha wamumpa namukubita, nuko agize Imana agahita agenda. Hanyuma rero n'ubundi natwe turabakubita ejo, ntose turabura kubasubira, turabongera, nta nubwo igisebe kirakira, hanyuma turongera ducape mo n'izindi nkoni. Oya. Niko bimeze. Gusa APR ntabwo ari Ejo saa ikipe 9. Ntabwo ari ikipe umuntu yasuzugura. Wenda bazatureke gusa, batureke. Na Perezida yabivuga, kari akantu k'akaboko k'abasifuzi n'iki, bakareke. Oya, biriya byo Badusifurire neza. byararangiye. Oya, garagara akaboko ka Perezida turakazi. Byararangiye. Bafite akaboko karekare, turakazi. Byararangiye. Turakazi gusa na Batangaye perezida wa abasifuzi. repubulika nawe yarabivuze. Ubu basigaye bafite ubwoba, uri umupira ugiye Ugiye kongera kuryoha. bawusubiremo. Ugiye kuryoha. Imwanya bamwigira nk'ubu Haruna yemuzi andusha imyaka, reba imyaka amaze kugira, hafi 50. Ariko Haruna ugiye kureba imyaka afite, usanga afite imyaka nka 29 cyangwa 32. Akina umupira. Oya, ubu niko yitwa ko afite nyine. Ibyo rero abantu bajya kugira bisubiremo. Wumvise abantu ejo bundi bafunze Mu ntara ya jonjora ry'abakinnyi bo muri Paris Saint-Germain Academy. Abana bagiye mu nzu, ahubwo iyo mu Budage. Ni Bayern Munich. Muri Bayern. Hari abana bagiye bajya gutisha imyaka, ababyeyi babo bahise babafunga. Bivuga ngo rero iyo perezida yavuze ikintu, abantu benshi usanga bahita Bagira abari babishinzwe ubwoba. barakebuka, bakajya kubikora. Kuva rero haribuye ko n'umwanda uri mu mupira w'amaguru ugomba kuvamo, ugiye kuvamo pe. Ejo bazadusifure neza, turebe umupira. Iriya niyo derby yo mu Rwanda, ikaba ewa. Oya, Ibyabeshya ngo za Kiyovu turabyizeye. Bashyizeho abasifuzi mpuzamahanga. Ngo hari derby ngo ya Gasogi na ntabwo ari derby yo mu Rwanda, ni APR na Rayon Sport. Hanyuma rero, nk'uko mwumva muri Tanzania Yanga na Simba, ubu mu Rwanda ejo ni derby, APR na Ni Rayon. APR na Rayon. Turabakubita. Tukubita igikona. Umva. Tugisagata ewa. Vibaya sana. Quatre, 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 ejo, ejo. Urabyemera ko ari ibitego 4? Turabatsinda 4 ahubwo. Urabyemera ko ari ibitego 4? Ahaha. Urabyemera? APR iratsinda 3-1, tumanuka tubarusha amanota 8. Ariko se Tugira ku Ariko mwanya wa mbere hariya rwose, niko bimeze intobo, niko bimeze, mubeshye. Ntago. Amafaranga, Reka nkubwire. amanota Reka turaba nkubwire. tubifite hariya, turabizamukana he? Oya. Hariya hejuru. Twumvikane gato. Dushaka dushyiraho n'intego. Tubishyireho, tubishyireho. Urashyiraho ibihumbi bingahe? Ejo saa 11. Urashyiraho ibihumbi bingahe? 5, 5 turahereza umuntu Reka hariya. dushyiraho 10,000. 10. Tugukubita ewa. Nta kibazo. Ni makeya. Ndayasinyiye 10, si 10? Ni 10. Ejo umupira urangira nyabona bashyize hariya Ewa. amanota. Ntabwo ibiciro byaduhaye. Amanota, Wowe amafaranga. ushaka yo kunywera, ni ukuvuga ngo shaka amafaranga twabura akaduhaye. Okay, ejo 20,000. Turaboostinga akantu. Ni 20,000. Tugasokoza. Niba ari 20,000, urayatanga nanjye yatange. Ubwo noneho ngewe 20 yanjye nzasubira ko nzagukubita, tugire 20 yawe. Ntasubirana. Uzayarya ahita mu 20 nazaduhaye. Ariko noneho natwe 20. tuyashyireho. Yeri wongahe n'akantu wenda n'akaguru k'ihene. K'ihene. Tuzarya nyine. Hari uzakarya agatamo amarira. Igikona kizagata amarira. Ejo turayikoma. Nkarya ngewe sisikaye. Surane veni zanjye. Ah, Victor Mbawoma uramuzi? Ari wivuga ba Amaze gutsinda ibitego bingahe? Ojera yaravunitse, bamugaruye kugira ngo bakange ape nose muradukanga Ojera wa. Reka nkubwire. Ntakirimo, ntakirimo. Buriya Rayon Sport abakinnyi Ntakirimo. umukinnyi ku wundi, buri wese umusimbura aba ari ku rwego rwe. Ahaha. Wabonye uyu musaza bavuga ngo ni umusaza, ngo uri kukuri ngarasaje? Ruvumbu. Ruvu. Imyaka ye. Mbega igihaha, mbega igihaha! Ariko mujye mwemera ko ashaje. Harasaje, urasa Bogota yarabona ati muva ko ashaje uri kwa Bogota. APR yarabakeneye. Ariko se Yarabona bati mwebwe mu Rwanda ribera mujye munagira munabireka. Niyo navuga bya Baharuna n'ubu baracyakomeye, no ku myaka 50 ubu ugikina kandi bigakura. Emera imyaka yawe, werekane icyo ushoboye, ukine umupira n'imyaka yawe tuyizi. Ibyo kujya kurata ukabeshya ngo ufite imyaka 17 kandi ufite imyaka 40, ibyo ntabwo ari byo. Twebwe kubera ko abantu baba bashaje, Haruna aracyashaje kandi aranakina, kandi imyaka wenda yarayigabanyije, iyo atanayigabanye twemera ko ari muzehe, ni baba nyine, ariko akaba baba azi no gukina umupira. Akamera nka ba Bogota baba bashaje ariko yikina umupira, akamera nka ba Ruvumbu baba bashaje ariko yikina umupira. Ntabwo ameze nk'ubwana, umwana w'imyaka 21 arajya mu kibuga akigira gutyo ntazi, ariko umusaza akaba azi icyo gukora. Niyo wavuga wenda uyu musaza siyo ko Ruvumbu akina iminota yose, ukamubwira uti ngewe ndakuzi neza ko uzakina wenda n'iminota 8, ariko iminota 8 ukavuga uti yinjiranye ibitego 2, ukaba uzi ko niba yinjiye ahita abyinjirana. Ariko uwo mukinnyi yenda mwemera kuko uretse nta Nzinga wenda mugenderaho, ninde wundi wenda? Ojera yaravunitse kuri ino match, ntabwo ahari, ntabwo ahari. Iriya nyuma y'indi game Ye nakubwiye Ojera ntabwo ngo ahari. Uretse Ruvumbu umukinnyi gusa. wa Rayon Sport wese Uretse Ruvumbu gusa. aba angana n'uwo asimbura. Reka wenda tubitege amaso ejo. Ejo ikibuga kizaduha ukuri. Noneho tubyumvikaneho. Wa mugani nzaguseka urimo urya akaguru k'ihene ugatamo Ahubwo amarira. uzamfelesita Yewe nakuye amafaranga nishimye, n'amanota y'amanukanye nishimye, nkurusha amanota 8 kandi bakunzi mwumva. bacu, izi mpaka turi kujya cyangwa se tugiye ejo muzatunyomoze. Ejo nyuma ya match ejo nyuma ya irangiye. match tuzongera tugaruka Tuzongera duhurire ku Mugisha we TV. Ewana. Tubisasanura neza. Wongere tubisasanure ubundi. Cyane. Ewana. Uwatsinzwe yihangane n'uwatsinze yishime. Gutsinda twe twemera ko gutsinda no gutsindwa ndetse no kumwe bibaho, ariko twebwe ejo dusubiremo ariya manota Rayon Murayashaka. Sport iyakeneye kurusha andi manota yose yigeze ikenera kugira ngo byibura ibavaneho amanota 3, musigare muturi imbere ho amanota 2. Muturi imbere turabyemera. Ngewe mbisubiremo, nimutujyaho imbere amanota 8, nzahita nemera ubwo ewa shampiyona cyane mbisi, ariko kuvanamo amanota 8 kuri APR kuri imbere byaba bigoye. Musanze ko mutayibara? Ejo Igikombe Oya, reka, Musanze niyo kugira no gushyushya agatebe Musanze. Ubundi mu Rwanda birazwi Ntiratakaza ni Rayon Musanze. Sport na APR ku gikombe Ntabwo irava ku mwanya wa mbere. Musanze reka reka. None. Reka. Reba. Nishyushye intebe, niyishyushye, yishyuhiriza ba nyirayo. Sintubizi ko ushobora kuza uri umuhanzi usobanutse, imbere akabanza abona gushyushya stage kugira ngo uze kuza nyine abantu bashyushye. Musanze rero nayo ni kubera iki? Iriya ntebe yacu ibitubikiye, naho ubundi igihe cyayo kigera. Ariko se iyo mubirebye nk'abakunzi ba Rayon Sport, mwabona igikombe mutaragishyize mu maboko y'abandi? Oya. Muracyafite icyizere? Bisubiremo, igikombe kiri hagati ya APR na Rayon Sport. Ariko APR, nubwo imikino ikiri mibisi, niramuka ifitemo amanota 8, ewa, amazi aba atari yayandi. Haraza gushaka izindi ngufu, ariko byo ntabwo amakipe yagera. Reka wenda turangize dushimira Dusoza, yes. inshuti zacu n'abakunzi b'Umugisha TV ndetse n'abakunzi b'Inoti z'u Rwanda Online. Turabakunda cyane, ariko abareyo aho muri, ewana, muze ujye inyuma y'ikipe, mutange amafaranga, APR igende ibone amafaranga, itange ama prime. Ntabwo ibuze amafaranga, itware ayo mafaranga, ikayatware. Ubundi amanota 3 niyo dukeneye, naho ubundi tutayabonye se, urumva kongera gusohoka umwaka utaha byaba ari ikibazo. Yaba ari ingorabahizi. Hanyuma rero Kandi ni ikipe igomba gusohoka. Buriya Rayon Sport ni ikipe igomba gusohoka, nubwo ejo bundi twagize ibyago mugahita mutaha. Natwe indege ikaguma aho ngaho, turabigana. Umuzimu wayo. Yanze kuzima. Umuzimu Hanyuma yanze wayo, kuzima muri umuzimu n'imbere mu wayo, gihugu, umuzimu muri imbere wayo. y'abafana, Ntacyo muri ariko. imbere ya public ingana kuriya Ntacyo, vuma. ntacyo. Kariya kantu kabaho. Buriya amakosa niyo twigiramo. Iyo hatabaye ikosa, ntabwo ushobora kumenya uburyo wiga. Amakosa, experience niyo ituma ugira uburyo utera intambwe ukosora. Rayon Sport rero niyo igomba gukosora, igakosora ihereye gukubita APR, niba koko ishaka igikombe. Turabakunda cyane, ciao ciao. Yes, hanyuma rero Ejo turabashimira. uzayatamo amarira nkureba rwose. Tubashimira.